barimo benshi uri kuvuga kuri bayongwe ukure heyongwe kari igisambo uvuga ko yongwe ari igisambo yambuye abantu ushingiye kuki usibye no kumbaza gutyo nawe urabizi ko haramajwe menshi yagiye asohoka y'aba despora bo hanze bamuregaga ati yazamutse imisozi ati nyohereza amafaranga ati bamwe akababwira ati Imana igiye gutanga abagabo ku buzima bwabo ariko bikagenda birangiye nyine bamwe batababonye na n'izisa bagitegereje ari nabwo bagiye bagenda bafata amajwi bamufata amajwi bayohereza ku mashashu media yagiye atandukanye wo majwi hari yakugezaho cyangwa warabyumvise narayumvishije cyane ko niba nibeshye kuri televiziyo yanye nabwo hari ikiganiro yigeze gukorana mwigeze gukorana ndakeka ni televiziyo hari avuga ko Sarongo avuga kuri Sarongo avuga ngo Sarongo ndagukunda we nta kibazo mfitanye nawe atariko nuko ukoresha abana abo bana rero nani nibona naje kumubwira nti nazabasobanura kuri YouTube bari bo ese mvuga abo bana ni Pastor Claude ko mbana rero babahanganye ni mwamutesi nkuko babivuga ni bandi mba nsaba ko nyine yaza akasobanura abo bana bari bo se nicyo navugaga na nishatse kuvuga hari ari gusaba Sarungo akazi ko gusekura imiti ayimuhe ese ari gushaka ko bubakanye urusengero bagafatanya akaba mufatanye mu korwa wiwe nicyo kintu nabazaga icyari cyo ego niko ukaza kubihuza ute n'umuziki ukora ibyo byose ya no kuvuga ngo impamvu si uko bihuza n'umuziki nkora cyane ko ikiganiro twaje gukora twaje kuganira abanyarwanda muri rusange ndetse n'abantu bari ku isi yose badukurikiranye abantu nyine ubundi iki kiganiro ubundi intego yacyo cyangwa se kigendereye muri iki kiganiro ni ukuvuga ngo ni ugushima no kunenga harimo abapasiteri bazima mba nshimira bakora ibitangaza ndetse Imana ikoresha ibitangaza batajya baza kuri YouTube ngo biyamamaze cyangwa bashwane ukumva umuntu agihara ngo ndatwite utwite iki dusobanura ibyo twite ni ibyaha ese ubundi umuntu umugabo aratwite icyo ni ikibazo nagakwiye kumubaza nawe ubwe ndabizi ikiganiro azahita kimwe Claude wendi kosa yakoze barivuze nibyo ryonyine cyangwa abandi mazega iryo kosa yararikoze ikindi irindi kosa mureganira imwe ryonyine ariko naryo ndashimira Imana ko ari kugenda rivamo Imana imuhikerekeza bivemo pe kuko natabivamo nkeje wandaraza kuri kamera za Baraka TV akajya hirya no hino ati ngiye gushaka birarangiye ntashaka ahubwo ndashaka uzamumbarize ni karandezi wabo niza mu miryango bigenda gute nababyitambika bituruka hehe kubundi Claude na Yongwe ndashaka muzabamamagare duhure ndashaka kubagira inama hano kuri kamera nkababwira ati mabwanje mbona ibi bintu abantu bari kugenda bakora ibi bintu bifite ikerekezo bifite ipfu naruguru ukabona umuntu araje ngo njewe Claude ndakwiyamye kabiri gatatu kuri Mutesi Pastor Mutesi ndamukwiyamyeho ntabwo mugushaka ukagira uwo Claude yiyama si umwana we ni umugabo mugenzi we yakamuhamagaye kuri telefone akabimubwira cyakambwira ati duhure ngo ugire inama ariko agiye kuri YouTube kuri wambonye aha ni siyo simuri akavuga ngo Claude none aha ndakwiyamye kuri Pastor Mutesi si umugore we icyo ni cya mbere icya kabiri simushikiwe icyo ni icya kabiri icya gatatu nta nubwo ari mubyara we uyu ari kumwiyamaho niba ari abapasiteri bose kandi bakabahujwe umwuga umwe ni gute badahuza ngo bicare baganire bavuga ati umurimo w'Imana urimo urapfa tuyobore gutya tuyobore inama z'Imana gutya ahubwo ugasanga umuntu umwe ari kwiyamira undi kuri ntuza undi nawe yumvishije bamubwiye ngo ndakwiyamye kabiri gatatu atazava ati umunyiyamaho ni so ni nyoko ni umwana we ni umugore wawe umunyiyamaho nkandi kandi koko ugasanga nibyo reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko aramaro nta kibazo na kimwe gihana natwe turakomeye turashimira Nyagasani ni Alben Yosani Baraka TV kuri screen zacu turi kumwe n'umusore umuririmbyi nange kuba ngo ni umuririmbyi kazi nkoza amabara nka musore babashije ngo wambaye ute ati nambaye nk'abasore b'abanyarwanda kazi bireze umeze ute se turashimira Imana turakomeye namwe mu gospel ariko ngo harimo abari kwigira abanyarwanda kazi ntibabura n'ubundi nibabura umeze fresh naribi ndashimira Imana niyo nkuru natangira bibwira dukurikiye ngenda kuza ariko abantu duteranye ntago bakuze amazina yanjye nitwa Byukura bagirane Noheli ndo umusore mbarizwa mu itorero rya DPR ku mukenye muri paruwasi ya Gasave ndo muririmbyi ya ni byiza cyane kuvura umuririmbyi tugiye gutaramana tuganirire abadukurikiye Byukura bagirane niryo zina rya ababyeyi bawe Byukura bagirane ni izina ry'indirimbo naririmbye ikora ku mitima y'abantu benshi nk'uko mvuga ngo tebo bose babireba nuko nanjye bari nyitiriye leta rigenda rirafata ndashimira Imana yemeye kwira izina riza mu buzima bwanjye nararyishimiye cyane cyane yego tinda mu bugaragu mbona ujya gukuramo
umuntu afite gahunda ndamuha nimero yanjye nta kibazo. Umuntu afite gahunda ndamuha nimero yanjye kuko nanjye ndi umusoro ugomba gushaka. 0780520980. Iyo niyo nimero yanjye. 0780520980. Iyo niyo nimero yanjye. Ufite gahunda mpamagare tuvugane. Ufite gahunda mpamagare tuvugane kuko ngiyewe ndi umusoro ushaka kubaka urugo. Yego. Kubakira kuri TV. Oya sino kuri TV. Ahubwo impamvu nuko impamvu mba ntanze nimirange no kugira ngo nabantu bakeneye kungira inama mu bitekerezo by'umuziki mu kuganira muri rusange cyane ko mba nkeneye no kuzamuka nk'abanze tadufite za YouTube channel nkoreshaho Noel Official TV. Agomba kunyarukiraho akanira niyo nkunga na subscribe ibikenewe. Oya nako namamaje. Eh, komoza ku muziki wa Joni nabonye ikiganiro agireye kuri televiziyo imwe ndi butsinde. Ngo nyivuga uri kuvuga abantu barimo benshi uri kuvuga kuri bayongwe ukureye yongwe kari gisambo. Uko yongwe ari gisambo yambuye abantu ushingiye kuki? Usibye no kumbaza gutyo na urabizi ko haramajwe menshi yagiye asohoka y'abadespora bo hanze. Bamuregaga ati yazamutse imisozi ati nyohereza amafaranga ati bamwe akababwira ati Imana igiye gutanga abagabo ku buzima bwabo ariko bikagenda birangiye nyine bamwe batababonyana n'izisaba gitegereje ari nabwo bagiye bagenda bafata amajwi bamufata amajwi bayohereza ku mashashe media yagiye atandukanye. Majwi hari yakugezaho cyangwa warabyumvise? Narayumvishije cyane ko niba nibeshye kuri televiziyo yanjye nabwo ari kiganiro yigeze gukorana mwigeze gukorana ndakeka ni televiziyo hari avuga ko Sarongo avuga kuri Sarongo avuga ngo Sarongo ndagukunda we nta kibazo mfitanye nawe atari ko nuko ukoresha abana abo bana rero nibo nari naje kumubwira nti nazabasobanure kuri YouTube bari bo ese mvuga abo bana ni Pastor Claude ko mbana rero babahanganye ni mwamutese nkuko babivuga nibandi mba nsaba ko nyine yaza akasobanura abo bana bari bo. Wowe bikagufasha cyangwa kubisobanura? Yego abantu dukeneye gusobanukirwa kuko abantu twese ntago yutwumvishe ngo nuko ukorana n'abana ntabwo wapfa kumenya ngo se umwana ninde nyine. Umuntu akubwira ati ndagukunda akabwira umuntu witwa Sarongo kandi urabizi ko Sarongo afite ubwami akorera n'Imana ifite n'abakristo b'Imana afite ubwami bakorera. None gufata pasiteri muzima wimikishijwe amavuta ufite abakristo bakomeye kandi benshi hirya no hino akavuga ngo njewe ngo ndakwemera kwemerana n'umupfumu kandi kuri televiziyo cyangwa se ku ma YouTube menshi ahakanavuga ko Sarongo ari umupfumu ari umuntu badahuje nyine ukabona ko byabaye rwaserera ko batanahuje ariko ukajya kumva mu ibanga aramuhamagaye ngo wenda gukunda bivuze ngo burano uburyarya ese nicyo navugaga hana nishatse kuvuga hariya ari gusaba Sarongo akazi ko gusekura imiti ayimuhe ese ari gushaka ko bubakanye urusengero bagafatanya akaba umufatanye mukorwa wiwe nicyo kintu nabazaga icyaricyo. Ego niko ukaza kubihuza ute n'umuziki ukora ibyo byose? Aya ni ukuvuga ngo impamvu si ukubihuza n'umuziki nkora cyane ko ikiganiro twaje gukora twaje kuganira abanyarwanda muri rusange ndetse n'abantu bari ku isi yose badukurikiranye. Abantu nyine ubundi iki kiganiro ubundi intego yacyo cyangwa se iki kigendereye muri iki kiganiro ni ukuvuga ngo ni ugushima no kunenga. Harimo abapasiteri bazima mba nshimira bakora ibitangaza ndetse Imana ikoresha ibitangaza batajya baza kuri YouTube ngo biyamamaze cyangwa bashwane ukumva umuntu agihara ngo ndatwite utwite iki dusobanura ibyo twite nibyaha ese ubundi umuntu umugabo aratwite icyo ni ikibazo nagakwiye kumubaza nawe ubwe ndabizi ikiganiro azakibona. Ahubwo hari abantu benshi Imana agiye ikoresha imirimo n'ibitangaza kandi ikabakoresha bikomeye ariko ntibaze kwihimbaza kuri YouTube uzabibona nka Pastor Claude ejo bunda barasimbukiye kuri YouTube ati Imana yaranshutse nahabwo Imana ishukana. Imana se shukana hehe kabiri none ukajya kumva urumva ariko yake mushimira ni kimwe n'icyo mukundira ni kimwe nuko yaje kuri kamera akabwira ati Imana mumbabarire munabitesha agaciro ndamushimira kandi buri reka ngubwizo kuri Imana ikunda abantu baca bugufi imbabazi ziruta ibitamba mu yandi magambo w'Imana yaramwejeje nange nk'umuhanuzi w'Uwiteka ndamwejeje kubera ko yaje kuri YouTube akavuga ati Imana imbabarire namwe mumbabarire nabona beshye mumbabarire barabwiye nabi abona bongamiye mumbabarire asaba imbabazi ariko dufite abantu basenga Imana badashaka kuza kuri YouTube ngo bavugishe ukuri bavuga ati n'ukuri nakore mu marangamutima mbemerera abagabo kandi ntari Imana mbemerera abagore kandi ntari Imana ngo nzababa
ariko ugasanga umuntu muri rusange nashaka kuza ngo yemere ibyo yagiye yakora ariko urugero nk'aba bapasteri nakubwiraga baza kuri YouTube akatanga ibitekerezo bizima nka Rutayisire Antoine uraho no mugabo cyitegererezo utaza kuri YouTube ngashwani nabana suko atagira intambara ba Bishop Brigitte suko mu rugo rwabo hatabamo ibibazo cyangwa sinambara ariko nabo n'abantu bavuga gute ntabwo twarisobanukiwe ntabwo twajya kuri YouTube kwiteza isi ngitwote abantu benshi bazi ko ibibazo bikemukira hano kuri izi kamera kandi ntabwo bazi ko hano kuri izi kamera ahubwo haba ibibazo bikomeye cyane bavuze bose nabaje ntabaje kubikemurira hano nabaje ndi kukubwira abantu nje ndi gushimira batajya none se burugero nka Prophète Claude uriya Imana imukoresha ibikomeye ntabwo araza ngavuga ngo nje nazo uyu muntu ngo Imana yankoresheje ngo bigenda gutyo suko adahura n'intambara cyangwa ngahure nibaza Apostle Mignone baranaba mama b'icyitegerezo kandi bashumba b'icyitegerezo bakore n'Imana kandi bagakora ibintu byabo bikagenda wari wabona bavuze amagambo kuri Dr. Gitwaza ngwaza bavugana ni nguriya muntu nguriya muntu ariko usanga nk'umuntu nka Claude muvuzeho cyangwa mvuze ku muntu nka Yongwe cyangwa mvuze kuri bari aba Mutesi ahitaza nguriya mwana ng'umuhindi mushaca nguzamutse nguciwe mu ishyamba ntabwo ari kubarwana urugamba kuba turi abana batoya nibivuze ko tutari bamakosa mukora ngo tubure kubagira inama kandi bura tugomba kubagira inama abavuze yaba Claude wendi kosa yakoze barivuze n'iryo ryonyine cyangwa andi mazega iryo kosa yararikoze ikindi irindi kosa muregana rimwe ryonyine ariko naryo ndashimira Imana ko ari kugenda arivamo Imana imuhikerekeza bivemo pe kuko natabivamo nkeje wandaraza kuri kamera za Baraka TV akajya hirya no hino ati ngiye gushaka birarangiye ntashaka ahubwo ndashaka kuzamumbarize ni karande ziwabo niza mu miryango bigenda gute nababyitambika bituruka hehe bira ni ibintu urebe kwibazwa uvuga se uyu muntu abikura ejo aravuga ati ndashatse ugasanga muri resipora mbere barajyana baratandukanye uwa kabiri wa gatatu ariko ugasanga hagati muri bo hari ukuntu ariko ubundi Claude na Yongwe ndashaka muzabamamagare duhure ndashaka kubagira inama hano kuri kamera nkababwira ati ni gute aho kugira ngo mwiyunge mube hafi muzamure ubwami bw'Uwiteka bwe mwe murimo murashwana ngeje muri nagiye kubona mbona barashwanye umwe ngo urashima ngo mu kanwa k'inari undi ngo zabona ko ndi inari kurenze ntabwo urugamba rw'umwuka rurwanirwa kuma YouTube ntabwo rurwanirwa ahantu hari public ahantu ku muntu wose ababona n'ubu ngo abantu bamaze kutizera ijambo ry'Imana kubera abantu baza babivangavanga ariko ndashimira Imana ko Claude buriya hari nimwongera kuduhuza buriya azaba yarisubiyeho agashaka nagafata icyemezo kizima noneho hari n'ikindi nshaka kuvuga ku bapasiteri ugasanga noneho nabonye mu buzima bwanjye ngo ni ibi bintu abantu bari kugenda bakora ibi bintu bifite icyerekezo bifite ipfu na ruguru ukabona umuntu araje ngo njyewe Claude ndakwiyamye kabiri gatatu kuri Mutesi Pastor Mutesi ndamukwiyamyeho ntabwo mugushaka ukagira uwo Claude yiyamasa umwana we n'umugabo mugenzi we yakamuhamagaye kuri telefone akabimubwira cyakambwira ati duhure ngo ugire inama ariko agiye kuri YouTube kuri wambonye aha ni siyo simuri akavuga ngo Claude none aha ndakwiyamye kuri Pastor Mutesi si umugore we icyo ni icya mbere icya kabiri simushikiwe icyo ni icya kabiri icya gatatu nta nubwo ari mubyara we uyu ari kumwiyamaho niba ari abapasiteri bose kandi bakabahujwe umwuga umwe ni gute badahuza ngo bicare baganire bavuga ati umurimo w'Imana urimo urapfa tuyobore gutya tuyobore inama z'Imana gutya ahubwo ugasanga umuntu umwe ari kwiyamira undi kuri ntuza undi nawe yumvishije bamubwiye ngo ndakwiyamye kabiri gatatu atazava ati umunyi yamaho ni so ni nyoko ni umwana we ni umugore wawe umunyi yamaho nkandi kandi koko ugasanga nibyo noneho Yongwe we ikintu namuvuzeho ne namuvuzeho kinakomeye ni ugushyigikira Pastor Mutesi ashyigikira ibintu abadivorce kandi ntaradivorce na rimwe ngo azi iby'agaciro k'abadivorce cyane cyane ukajya kumva ashyigikiye Pastor Mutesi umuntu ni bishop cyangwa se ni umupasiteri asezeranya ate ko aricyo kibazo nibaza nawe atarasezerana ni gute pasiteri muzima yifata akavuga ngo ngende ashaka gusezeranya agasezeranya kandi nawe atarasezeranywa ngo amusezerane kabiri noneho ashakanye n'umugabo wa mbere baratandukanye uwa kabiri batandukanye uwa gatatu ngo mfite undi nguri muri Amerika abo ni abadayimoni kubera iki izo ni karande nizihe nama uri kutubwira ngo urubyiruko nk'abantu uyoboye ubigisha ko diva noneho ugasanga noneho njye uzambarize Apostle Yongwe mubaze ngo Yongwe sibyo uyu mwana yarakubajije ikibazo gikomeye arakubaza ngo wemera ko gusezerana gatatu bibaho Yesu ko yatanze inyigisho kububatse yageze ashaka hari urwo wabonanye Yesu cyangwa Pawulo ko yahuguye ingo yageze abone ashaka ibya Yesu umbajije icyo kibazo nakubwira ngo ntabwo umudayimoni wese atsindwa no gusenga hari abadayimoni batsindwa no kwiriza ubusa no gusenga kandi ikindi ibya Yesu buriya ni birebire
ni birebire kandi n'urugendo rukomeje cyane twifashishije ijambo riri muri Bibiliya riboneka mu byakozwe n'intumwa 28 hari ijambo rivuga ngo babandi bagitegereje ko ari bukorwe n'isoni cyangwa se ari bumwari barahindura bavanga ngo ni Imana ibikoze mu yandi magambo mwuka gusobanure ku cya Yesu kuko nawe ndabizi urumunyamasengesho kandi wemera Imana Imana n'abantu bayo ariko anemera ko ugerageza mu bintu byose byo bikanga bishoboka niyo mvu gushaka ishoro zose umuntu yagerageza nge nta kibazo oya ntago erega bo yayi pasteur ufite intangarugero ikomeye ubutandukanye n'undi muntu wari wese pasteur impamvu bakubwira ngo tukwambitse kora babisobanuye ngo niganywe na Kristo n'ikiziri ko bagusizemo uraziritswe hari ibintu njye ngomba gukora nk'umukristo wowe utagomba gukora kuko baba kuziritse nyine uzirikanywe na Kristo babyita gupfana na Kristo kazukana nawe mu buzima bucyo bubaye imva ariko niba uri pasteur cyangwa suri bishop ukaza kuri YouTube ugatanga intangarugero mbi nabaga abantu baba Kristo turi hasi tuzakizwa ahubwo tuzavuga tuvuga ati urawe si pasteur ni murebyo yikora ni murebe ibyo akora birangire abantu bose batemene hari n'abantu batekizera ba pasteur bakaba ati ni baba pasteur babane batakibyizera rwose ngo bizere ko ba pasteur basenga cyangwa se bakejeje umuntu yizera ubundi se kari abantu nta muntu wayobye abantu bari yobye umuntu yizera umuntu ati wese ari umuntu ujya wizera ndabizera cyane kobera ko buriya ikintu gikomeye none se urugo rufite umuryango rugira mama rukagira papa rukagira nabana ubu ngo papa asize itegeka kuvuga ngo njewe hani wanjye ari amategeka ngendwa iwanjye nk'umuntu w'umugabo kavuga ngo njewe ndavuze ngo na mwana ugomba kurenza saa 12 ataragera iwanjye uzarenza saa 12 akagera nka saa moya ni ukuvuga ngo azaba abaye umugabo muri uru rugo hanyuma niba urugo rugira umuntu urushinzwe cyangwa se umuntu urugenga n'inzu y'Imana nayo igomba kugira umuntu yihagarariye uziko Yesu aka kavuya baba pastor bateza Yesu yageze ahantu mu rusengero asanga basizemo inkwavu ingurube amahene uzi ibintu yakoze yarabimenaguye byose amaze kubimenagura aravuga ngo ntabwo isengero y'Imana ariyo kuzamo inkwavu n'ingurube usanga rero abantu benshi barafashe inzu y'Imana bakayizana cyangwa se nukuvuga ngo pastor imamu bamubwira pastor bakamugira umuntu ugomba gushyingira bakamugira umuntu ugomba gushyingura bakamugira umuntu ugomba imishinga yose ikorwa y'umukristo akagomba kuyikurikirana uyu muntu aba ari intangarugero yabari intangarugero aba agomba guhagararira abandi kandi akabayobora neza kandi akamenya ngo uyu mukristo arananiranye ariko nzamukurikirana muzane mu rugo kuko Yesu yataye inama 99 akurikira imwe yonyine yari yazimiye niyo mpamvu pasiteri aba ariho kandi tukagomba kwizera ibyo atubwiye none se ko gipadiri akubwira ati ngo ufate karisiti ukajyayo none se kubera iki pasiteri akubwira ati wowe ugomba kujya ku gice ukiga ukabatizwa kugira ngo ube umukristo wemerwe n'Imana ndetse n'itorero ukizera ayo magambo akubwiye nuko muri we harimo imbuto wamubonyemo zerekana abakijijwe abaribo nuko muri we harimo ikintu cyitwa icyizere muri rusange mu bantu cyangwa se ububona nyine ko ubundi ntabwo wakubaha Imana utarabona utarubaha pasteur uguhagara cyangwa se ngo wubahe umuntu uri ku buzima bwawe ubwo koriye kuko nabiravuga ngo ubaho ubiteka kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana yawe ubahasuna nyoko nako kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana yawe ugomba kuba pasteur rero kandi ukanamwizera kubera ko kamema bafite n'amavuta yari imishwe n'Imana ngira inama rero n'abandi badukurikiye uzemere ibyo pasteur akubwira ubyemere ubyemere ndetse ijana kurinda ariko ntuzamwizere kuko ibyo akubwira ashobora gucikwa akabikora niyo mpamvu utagomba kumwizera cyakora ugomba kwemera ibyo akubwira n'umwizera rero n'abandi badukurikiye bagize ayo marira bazayahorana niba mwizera cyakora bazemere ibyo avuga n'ibyo akora ariko ntibazabyizera agomba kubyemera kuko ni Imana ibimukoresha yego ariko batazabyizera rero niba byizera bazabora bicuza kuko Imana yagukoresha ejo biteye nibyo wakoze ntigukoresha icyakora uvuza akantu keza bundi hari abantu baciye ku ngoma bameze nka Sawuli ugasanga ayobeye imyaka n'imyaka cyangwa se ashumbye itorero igihe kinini ariko yaraciye ku ngoma atabizi abo barahari benshi ariko ba Dawidi dushimiye Imana ko n'abantu bapfira gushira biravuga ngo haracyariho 70,000 bitarapfukamira Bayali kandi mu byo 70,000 harimo abantu tugomba kuzamuka nk'ubu ngubu amasengesho yanjye ndimo ndasengera umuntu ukomeye cyane hari umurwayi numvishije muri iyi minsi urwaye meze nabi ndimo ndasengera uriya mudogiteri Kanimba ndimo namusengera Imana igiye kumugirira neza hari ubutabazi Imana igiye gutanga nubwo abantu benshi baba bifuze kujya kureba aharwariye cyangwa se bashaka kujya kumureba ariko twebwe icyo dushaka tugiye kohereza isengesho mu izina rya Yesu rigende rimukwe ku gisasiro ahari rimukize rimukomeze rimukureho irandwa rituma susumira rikureho paralize ritanga ubuzima kuri we kugira ngo kuko yakoze byinshi byiza
yakoze byinshi byiza yakoreye imana avura abantu ntabwo imana rero yamwitura kugira ngo asaze kuri ahubwo agomba kuba umuntu ukomeye cyane Imana ntabwo ikora nkuko twe dutekereza nabwo ikora nkuko dutekereza ko wemere ko mwuko abahanuzi ubaho abahanuzi kuva na kera bahozeho kandi bariho kandi reka nkubwise ukuri ngende hamya nani umwuka w'Imana ko Imana ihari kandi niba ari abantu basenga Imana ikavugana nabo cyane n'abanyarwanda abanyarwanda twahawe ikintu kitwa umwuka wo gusenga tukirukana indwara mu bantu tukirukana sida na diabetes na kanseri ndetse n'abantu bataye agakiza bakakagarukamo hari abantu bagiye bataranika iyo ngaretse ku bintu byo kuvuga ngo yongwe Imana yanjye ndababara cyane ndababara uzo abantu bagiye bataranika akagenda babwira ngo mwe wowe uzabona umugabo uzabona icyo uzabona iki byarambabaje cyane ariko ndashimira Imana kwishobora byose ndashimira Imana y'amahoro ko hari ibintu igiye gukora ariko zikogira ngo umuntu azavuga ati ngiye Imana rwose atejo nzashaka afazari nibavuge tubarambureho ibiganza tubasengere twe turabana bakirimo amavuta y'Imana tubasengere nge ndashaka ufite icyifuzo gikomeye ndashaka kuzasengera Pastor Claude agashaka umugore akambara impeta njya numva ivuga ngo divorce ngo nurupfu uru rupfu azaruvamo ryari uyu mwijima azaruvamo ryari azaruvamo ryari urupfu azaruvamo ryari umwijima azaruvamo ryari Kristo ni ugomba kumumurikira ndi gusaba Imana ngo izi mugirire neza kandi mutabare akava muri karande kuko karande zirica karande ni ibintu bikomeye cyane afite umukari n'umudayimoni ese munamwita gukira umudayimoni umudayimoni urakomeye cyane dayimoni no kujya kuri kamera avuga ati nge ndashatse birarangiye noneho afite ukuntu ajya yisobanura ati nagira ngo abanyamakuru ngo bamveho bakuvaho gute ahubwo reka ndimo ndasenga ngo uyu mwaka utararangira Imana ikoreka ikimenyetso cy'ibyiza ndetse n'abandi bameze nkawe Imana igomba kumuha umugore akava mu bintu nka biriya bimeze kuriye yego none se watangiye kuririmba ryari ntangiye kuririmba ejo bundi cyane nagiye gishize nacyangiye 2016 ke Kigali cyangwa nawe wageze gushaka imyoro nka bakorode oya iwacu njewe ni cyangugu cyangugu hano bitanya amasheke nihe wacu uzana mvuka bro munsi y'urugohera imiyenzi hejuri imvi ni imihati niyo mpamvu yemba nyuma naza gutobanga ibintu by'Imana bikeniramo ati atubunda twiterega nkubwire ngabona umuntu arimo araza akora ibintu utamenye uko bimeze birambabaza cyane niyo mpamvu mbashaka umuntu nshingiye aho Imana yankuye ikankura muri emoteri ndi umustari narasizeho dredi haranyabugogo mu kidere ngo abapasa teuje ninzahuke bakajya baza kudusura badukurayo ari nabwo akibivamo nawe urumva twahuye n'ibintu bikomeye cyane ariko ubunaje naha muri Kigali mfite imyaka igena muri 7 nyura mu buzima bwo kuba hari mu nyabugogo mu kiderenga Imana irahankura nge nararaga mu nzu ndaye muri kwa Kabuga arara mu nzu ndayi wawa nkarara mu nzu ndahantu hagiye hatandukanye ariko ndashimira Imana akahingejeje ikora ku buzima bwanjye yangiriye neza Kigali ufite imyaka 7 niho waje Kigali werekeza he wari ufite aho werekeje cyangwa ari ufite mushiki wanjye utuye nahangaha mu mujyi wa Kigali aranzana mbayo gicagira baranyirukana mvuyo nyine nibwo nagiye mu rugo buzima bw'imihanda nza kubuvamo njya kubyina muri MTN nanyuma naje kuva muri MTN inkomereza mu Imana yo kuririmba Yesu nyine agenda ngirira neza ubuzima bwo kukwirukana ukajya hanze bamaze imigihe kingana cy'imyaka ingahe nabo mazemo hafi imyaka igera muri 5 nibwo nabo mazemo ubwo buzima uri hanze bya bimeze bite nyine njewe naraga mu mufuka wa kilo 100 mufuka kiro 100 niho naragana bita mu Kinyamerika zabatsinda nza kuvayo njya mu kidirenga nyabugogo nyuma naje kuvayo nzamuka ku muhima nge ninjira gara ku muhima ndi kumwe n'undi bitaga Alexis w'igisambo bakavuga ati imvura yaguye nese twahura nabaye mu buzima bukomeye ariko nibwo MTN yaje gutera mata ku nyabugogo bagenda bamamariza amatelefoni bahamagara abana baze kubyina ndazamuka ndabyina mbo wa mbere barambaza tubahehe mbabwira ko nta babyeyi mfite so maze kubabwira ko nta babyeyi mfite rero nibwo bahitaga bamfata baranjyana bajya kundera bamaze kundera banyigisha kudra kubyina bino bya drama bamaze kunyigisha kubyina bya drama rero niko guhita ngumaho ngaho
wakujyanye ninde wabaga hehe nabaga hari azanyarutarama nabaga nyarutarama niho nabaga baramaye aho kurara nyine naho kuba igihe inkweto zitwa Vanis nibwo zari zimaze kwaduka Vanis nibwo icyo giye zari zimaze kwaduka ubwo nyine bakama umupira wa MTN bakampereza imyenda yo kwambara nkabyina ariko ijoro rya mbere magera byo byaranonze kuko ari ubwambi narindaye ku gitanda kuri matera narayi hasi numvaga ameze nk'um nta mahoro mfite kuko nabone niryamye ku gitanda nyine ku gitanda mahoro arabura nza kubimenyera gake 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 ngenda mbimenye nokuvuga ngo nima mbyumva neza wakuze ubona nta byeyi ufite nakoze nababyeyi mfite impfubye ego wamenye ubwenge ufite imyaka ingahe ubona nta babyeyi bahari imyaka 7 n'ubundi nta babyeyi nari mfite bapfuye ubazi ay uretse ko banyereka bo ngubu nkababona ku mafoto bakuru banje bakanyereka bashiki banje bakanyereka nuko bimeze nuko wamenye ababyeyi Ndi manya story se uvuguti yenda basize nduruhinja cyase mama yapfuye amaze kumbyara ntago bajya bwa mateka urumva mu myaka igera muri 5 nibwo bitabye imana nza kujijuka gake gake mu myaka 7 bagenda banyereka amafoto nkagenda mbona amasura yabo ariko nuvuga ngo data nyine nawe bagenda bamunyereka bakagenda banyereka na meri ariko ndashimira imana kari yo nkuru imana yambaye hafi bana nanjye mu myaka wamaze ku mihanda wafunzwemo hakangahe nafunzwemo isubona bibarara nyeshoro nyinshi cyane kuko burangiye mfite n'inzembe twagiye dukatana hano nyimara kugera mu mihanda bwa mbere umwana umuhungu yansanze mu isenga ye ahantu nyine barara bahita nkaturwembe hano abarangase buri ikofi n'igipesi byaragendanaga kubitwara ku muntu nako kanya nabaga nabijyanye ariko ndashimira imana nabaga nabijyanye ikofi n'igipesi ntago nabisigaga dore ndabona yise wikoraho kagira ngo Yesu yaratubati kubwa maraso yiwe yaratwejeje wafungiwe he na hehe mu hantu hazwe ariko hamwe sindi buhavuge kuko kubwa impamvu z'umutekano wanjye cyangwa se kubwa impamvu zo kwirinda ahambere ni kwa kavuga igikondo hagatatu nano biti wawa ari nahandi noneho hakomeye cyane bro ho hameze nko mu mwijima ariko imana yarabikoze nyine bakujyanye wakoze iki ni bino nyine ubona ega twagiye tunywa za mugo twebwe kuzamugaza kuri Yeripi nge na inkwagaro mugo nkayisangira n'umugabo witwa urangiye kwigendera Jay Polly kuko ndi mu bantu bagiye babyina no muri za ndirimbo zabo na bagisa kinganze waracyahari nawe twarazisangiraga hari ku giti cy'inyoni kuzamuka Yeripi mu miduha za rwarutaburura niho nabaga ndi cyane kuko njyewe ndi mu bantu bageze ku rwego nagiye kwibinkweto ku musigiti z'abasiramu ndazipakira zose njya kuzigurishiriza no bitakwana inzira mwizindiro bari gusara kubera ko bora musiramu yari marasara ntabwo wamubwira ngo ngasubira inyuma ntiwamukubita niyo urushishirwa murya niyo yabyagenda gute aba yicaye suwari yewe kuko ndi umuntu wacishijwe mu bayisiramu njya gusara y'imisi ibiri ndi kubaneka kugira ngo mbone uko nzipakira ngeze ubanurisha ashahadu barambwira ati ashahadu ilaha illallah ndemera ko imana itabyara ndetse itabya ibintu nk'ibyo ngibyo nkweto birangira nzihetse ariko ndashimira imana ko yangiriye neza icyo gihe bansomeye iduwa abantu baravuga ngo abasiramu ngo nibasenga ngo bumvirwe bitumvirwa uzikaho naraye numvaga ibintu umeze nk'inshishi bwanye tatse burimo burandye ariko kubera ko imana yarize ko nzavuga gukomera kwayo yampagaze himbana ibana nangira andinda nari mpfuye kubwo icyo gihe nimo mambwira abantu bigira amasongi bigira abantu badakijijwe ugasanga ba umuntu yigize ngo ngende umuntu ukomeye ndi umuntu ntacuri cyo ntabwo ukomeye hakomeye Kristo uri muri wowe nibyo ukora byose waba uri umushumba waba uri umustari waba uri umuririmbyi uririmba indirimbo za gospel waba uririmba sakira izere ku Imana ari ishobora byose kandi ari yo mugabo ukomeye ubuzima bwacu ibyo ngibyo nanjye mbyemera ntyo nuko nko gahunda zimeze n'umuntu uri kumamagara se iwaba wabaye mu buzima bumeze buti wamaze igihe kingana iki iwaba namaze igihe kinini kitari gito kuko nahabaye nk'uyo n'umushinga nyine urabona byari bikomeye muri bya bihe bya mbere byo kugiwawa si nk'ubu ngubu umuntu akubwira ngo mwana wanjye ngo genda ugiwawe ngo uje kwiga birabyo kwiga bijeje ubundi byo kwigisha umushinga
mbere hajyaga y'umuntu akaza ari umuntu ubona nyine yarahindutse ukuntu ariko ubu ngubu leta bisizemo imiyagira byoroshya ivuga ko abana nk'aba ngaba bivatiye mu mihanda bagomba kujya babafatira bakabajyana bakabigisha n'umushinga urajye ukavamo uri umwenjeniyeri urajye ukavayo umwubatsi uzi kubaka neza uzi kubaka gukanika kubaza ibintu by'imishinga nk'ibyo bigiye bitandukanye Ne surumva byabora rega reka nkubwiza kuri hari hano haratugorora ariko haranadukamura ushatse kubimenya neza wabibazo bita tima mu muri iyi minsi ngibyo nabo yagiye yarasogongera mvuko ko hamera ishize heje ngo ni ikise mwakabyara nyine ngo yari yafashe mu diaspora kongufu eh ntabwo urabibona ha zamuhamagara zabikubwira neza Yafashe mundi ya mfra spra kongufu ngo bamukore ibintu bikomeye cyane ngo bamukore ibintu bikomeye bamujyanye muri rebo ngo bamuhati bibaza bikomeye ku buryo ngo bamusezemo ipinga ararira we bamusezemo ipinga ararira uzi kugushira mipinga umunsi umwe ukarira twebwe twarababajwe duhura n'ibintu by'ibigeragezo bikomeye ariko Imana ikagikora mu bayobozi nyine bakaturenganura Imana ikatugirira neza narababaje cyangwa umwari babaje n'ose yo wibyo ubumva ntangaruka ziza guherekezaho ubundi satani ni umuhere mbiri aragushuka akubwira ati genda ucukura ibijumba mu murima w'uramuntu nta buhari uko nahabera umuhere mbiri rero bagahita ajya guhagarara imusozi agahamagara nyiri ibijumba ati ngwino urebe bya bijumba byane gufatiye umuntu bicukura bagahita baza bakagufata nuko rero buri hari amasengesho uziko namaze kumenya ko n'ibisamba bisenga n'ibisamba birasenga ati Imana umfashe nibamfashe nibamfate rero niba Imana yumvira igisambo ikakirinda nibagifate ngo bacice impamvu irindishye igisambo ni iyi irakirinda kugira ngo batagifata bakacica umugongo kigahita gipfa kigapfira mu byaha n'impamvu Imana yemera kugira ngo umujura kwibe nuko ababona ko ufite kwihangana wageze ufite agakiza gafatika hanyuma ikavuga ati uyu muntu wibye bibye we arabasha kwihangana kuko hari ico yamenye ariko uyu mujura namufata aramwica apfire mu byaha adakijijwe Niyo mpamvu Imana rimwe na rimwe igifasha abajura ntibabafate kugira ngo bazakizwe nabo nk'ubu ngubu ntabwo waza gutanga ubuhamya ngo narasambanye utarasambanye nanywe itabu utararinyweye nakoze umuntu akizwe icyo yakoze ariko usanga hari umuntu uvuga ati ngiye navuye mu bumayibobo wanamureka busanga buracyamurimo baba ari benshi cyane kavuga uyu muntu ubundi yakijijwe iki aravuga ngo ntagasambana nimugoro ukasanga ku muhanda yahahagaze None sina gusambana gusa abantu babanye abanyamitwe aho umuntu afata avarisi akajya ku kibuga cy'indege agaparika akavuga ati njewe ubu mvuye muri Amerika gatatu tumizo nk'abanyamakuru ngi10 ati mvuye muri Amerika kandi ntigeze arengana hatuye urumva abantu batarabaye abanyamitwe keshi cyane we ntago yigeze ajya mu byaha by'ubusambanye ukirima ibo bose ibyo byaha se wabijyamo gute ubufite amafaranga icyatubwazaga twebwe twanywaga inzoga tukanywa tineri imigaze za mugo tuzibonye rimwe na rimwe tukarya ibintu byo muri Fobel nyine nibyo ngibyo se wajya mu busambanye ndirago wigeze ubona amayibo bisambana reka ntago amayibo igisambana z'abakobwa zije jo bundi zo nabonye ngewe hambere ntazo nabonaga nizengo nzamwisunganaga mayibabo z'abakobwa nzibonye ejo bundi zimwe na zimwe nta mayibabo mbere z'abakobwa zabagaho oya ni ukuvuga ngo njyewe baje ikibazo gikomeye kitapfa gusubizwa n'umuntu uwo ari we wese ariko nzi neza ko umuntu tuzahura azavuga ati Imana waremye neza kubera ko ubu ngubu umubiri wanjye uborwa na Kristo umubiri wanjye uborwa na Kristo ubu ni uri kuyobora mu bijyanye no kuvuga ngo ndi imanzi cyangwa se ndi imanzi simvuze ngo ndiyo cyangwa se ndiyo hagati aho ngaho hari ikimana igomba imana izo kuri nshobora kuvuga ngo ndiyo nkaba ndakubeshya nshaka kuvuga ngo si ndiyo nkaba nabwo ndakubeshya mu yandi magambo rero imana izo kuri ubwo ndagushobije kandi imana ni izo kuri ganze kwiteranya n'abantu babwiye ko yigeze usambana oya nize ko nta ninda mfite nta ninda nateye hanze urumva nasambana gute nasambanye n'ibya tukatanga umusaruro yavamo umusaruro ni ukuvuga oya ntabwo ari ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo njyewe simbahakane abantu mudukurikiranye sinasambanye simbahakane ko nasambanye simbabwiye ko natasambanye hagati aho ngaho ubwo rero imana ni izo kuri Imana ari gukorera mu bantu njye uko mbibona mbona barasambanye gukorera mu bantu
Na yuko kurele mo irakuele kwa iragu hiye rekodi. Kumele. Kuna kwa samba. Ravanjwe. Awa vanjwe chani. Na vanjwe. Anima. Ubuzima bujya bukugora ubu ngubu ukurikije ubuzima wageze kubamo no buhe. Hakira cyo kugora bitewe na paste yawe ntahashize hawe. Ibintu bingora. Na ibintu bingora. Yo nshubije amaso nyuma nkareba ibihe naciyemo. Binyera gukomera ko naho ngeze uyu munsi nzahagera. Kandi buri umuntu naramuka kubwiye ngo ntaho uzagera uzamubwire ko naho ugeze atari wa hakugejeje. Ahubwo hari Imana hakugejeje. Kubera ko ntabwo Herode ubundi nubona abantu batangiye kukurwanya cyangwa se bari kukwanga. Ujye ushimira Imana unabinezererwemo. Imana bigiye gukora ikintu gikomeye mu buzima bwawe. Kubera ko ntabwo Herode akangwa n'umwana wavutse umuhungu ari we wese. Ahubwo atinya umwana uvuka inyenyeri kaka. Kubera ko abari guhiga ya nyenyeri ya wa mwana kugira ngo amwice. Ariko turashimira Imana ko iyo ibonye ya nyenyeri yacu bashaka kuyizimya Imana ituzanira abandi bantu badufata amaboko. Ibintu bingora rero mu buzima bwa buri munsi ni umuntu umbwira ngo naho uzagera ntacyo uzageraho. Uyu muntu mita mwereka bya mita mubwira ni naho narindi mu kidirenganya bugogo nabwo ariwe wahankuye. Naho nanyuze aho nari mfungiwe cyangwa se buzima naciyemo bwose ntabwo wari kumwe nanjye nandi kumwe n'Imana yanjye. Ngira ikintu cyitwa kwizera. Kwizera Imana ko mu bidashoboka ibidashobokira abana b'abantu Imana ibishoboye kandi mu bushobozi bwayo nibitarihira birema. Umunya cyangwa ngo nase urunyamasengesho ko abantu bahari abajya bavuga ko hari ukuntu batekinika ukuntu. Oya ngira umunyamasengesho ndi profete. Ndi profete. Ndi profete ukomeye ndi umuhanuzi w'Imana reka mbabwire. Jewe ndasenga daimoni nkazicwirageza Imana yampaye gakiza ku myaka 7. Uzi ko natangiye Imana y'ubuhanuzi mfite iyo myaka 7. Kugezana n'izi saha. Ahabwa ndumva nakubwira ibintu bikomeye. Icya mbere nuko Imana igiye kuguha imodoka yihuse. Talasi lebole kota la chandoze nekita tayabini voneste. Icya mbere nuko Imana igiye kuguha imodoka. Imana igiye kuguha imodoka kandi Imana izaguha inzu nini nziza cyane muri umujyi wa Kigali. Ikindi ndikamubwire ngo uzakomera uzakomera kandi uzagera kure kandi bidatinze abantu bagiye kubona ko ari Imana ikoze ku buzima bwe kuko Imana irakubakiye. Imana irakubakiye ikugize umupapa ushema Imana ikugize umuntu ukomeye iravuze ngo ikuye abakwifuriza ikibi ntago bazakurwanya ngo bagushobore. Kubera iki hari itangazo risohoka rivuga ngo nzi neza ko Imana ishobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yayo bivuze ngo mu bidahari Imana irabirema bikabaho. Yabwiye kura amagambo akomeye iramubwira ngo mva kuro nimikishije amavuta nzakujya imbere la cebo ereshekota chando unigre ataringaniye nzaharinganiza inzugi z'ibyuma nzazicamo kabiri nibihindiza byanze nzabisatagura. Mu yandi magambo Imana ikuriye imbere ndetse ikuriye inyuma naho abantu bahaguruka iki Imana yagambiriye ku buzima bwawe kizasohora. Abantu bakurikiye Baraka TV babimenye ko Imana igiye kuguha imodoka. Icyo kintu bakimenye bamenye ko Imana igiye kuguha inzu. Heta la siri gidi bili fole kota dobini fole shandoze ne unigre la shandoze ne kita. Bamenye ko Imana ikugize umugabo ushima Imana kandi umuntu ukomeye uzavuga imirimo n'ibitangaza. Nje ndi mu bantu bigeze guhanura ku Membro TV mpanura umuntu witwa Vitali ndamuhanura ndamubwira ngo undi munsi nk'iki gihe navuye hahita hajyaho n'undi mukobwa ari mu bwe ndamubwira ngo Imana ikugize umugabo n'ibidasohora. Nibidasohora Imana igukoreye ubukwe tuzaza kuri kamera twihane. Baraka TV Imana igiye kuguha imodoka hari ibintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Ibintu byo kwicwa n'imiyaga kandi uri umuntu ukora ivuga butumwa rikomeye birarangiye. Kandi uzatanga ituro ryishimwe. Ujye mu rusengero uvuge ngo Mana ndatanze ituro ry'uko wavuganye nanje imodoka kabuyimaye ushimira Imana. Ntuzarinzanire nge nago ndo mushumba. Kuko nge ndi profete. Imana imumekeramo ndi ikibumbano cyayo nkavuga. Ahubwo uzajya mu rusengero utanga ituro ryishimwe. Vuga ngo Mana akiri cya 10 akiri ishimwe ry'uko ibyo wavugiye mu mukozi wawe bisohoye. Arenze uno mwaka cyangwa ntago igiye neza specification. Reka nkubwire. Wowe umutima wawe urumva ukwizeza iki? Ufite gushidikanya. Uyu mwaka Imana igiye kuguhindurira amateka izere ko nibitariho yabiremo. Uziko reka nkubwire Abisirayeli bageze ku nyanja itukura bari bafite gushidikanya nk'uko ufite. Bareba imbere bakabona bareba imbere yabo bakabona ni nyanja itukura. Bareba inyuma bakabona ni Farawo n'ingabo ze. Bareba impande n'impande bakabona ni imisozi. Ariko haleluya ndagira ngo nkubwire ngo hagati mu nyanja ni wo muhanda wa mbere Imana yaciye mu minota mike. Irawumutsa iwugira nka kaburimbo bahita bambuka ni nabo muhanda wakoreshejwe akanya gatoya cyane.
rero wowe simbuka ivi imara kuko ndi kukubona imara imara hari ubutayu busharira imara y'umwe y'amazi yaho nago byemera imara usanga abandi banyamakuru bagupinga cyangwa batakwemera ariko guhera none nta muntu uzajya kugupinga uzajya hejuru y'ubuzima bwawe he tala wibole sekota kubera ko bibiraba ngo kumwami imana zana abantu ngo nico gituma na mwara ngo nico gituma nkomera mu maso hanjye akaba nk'urutare ngo kanze nziko nazakorwa n'isoni ntabwo uzakorwa n'isoni uko rivuga butumwa ntabwo uzakorwa n'isoni uri kumwe n'Imana ntabwo uzamwara naho abantu bahaguruka ku buzima bwawe iti Imana yagambire ku buzima bwa kirasohora uzikuntu umuririmbyi yaravuze yaravuze ngo wa musoze wiyitike imbere y'umwami imbere y'umwana w'Imana Zerubabeli niko bivuga mu yandi magambo uyu musoze uzagukubitwa imbere umere nk'ikibaya uzatambuka wemye aya nagira rekera kuvugana nawe kuri nje no kuvuga ngo nabwo imana bayicicicije cyangwa se imana ngo bayibwire ngo ceceka ahubwo imana ishobora byose no kuvuga ngo ikintu cy'ambere ngomba kukubwira izera imana ko ishobora byose ndabizi ibyo jambo rikubiyemo byinshi cyane eh bu noneho twaganira nta kibazo mushiki wawe wakirukanye mu rugo ubu waramubariye ujya kumusura biri dutegeka kubabarira abanze bacu nabaducumuyeho nabaduhemuki naramubabariye cyane rwose n'ubu ngo muhamagaye mu kigano akambwira ati uyu muntu witwa gutya nago turamuzi yakubwatuye no umukozi ukomeye w'Imana yarantsengeye naramusengeye nawe bundi Imana ije kugutabarira banzi gahera handi bagupinga hamwe bamanika amatangazo ikabakoresha bakagira gute kawe nabo bayamanura abayamanitse bakayamanura Imana igahindura amateka n'ubuzima bwawe cyakoreka nkubwiye uno mwaka nuranye zamfite imodoka nzaza kuri kamera nanye mbivuge mvuge ko mana ya gukoresheje imirimo y'itangazo kamanurira na prophet uvuge prophet Noel ibyo kurabagirana kuko hari ibintu imana igiye kugukorera nabwo ari imodoka gusa n'inzu nziza no kukubakira umuryango eh no kukubakira umuryango ukavamo umuntu umugabo ushima imana ubundi nanjye nkubaza ubundi ufite umugore cyangwa ntawe ufite ufite umugore cyangwa ntawe ufite buretse nkubwire rero niyo mpamvu ngiye kugusengera gutazamera nkabari ba pastor Claude bayongwe na bari bose ngiye kugusengera Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe la la keta la bole sekota Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro nukuri niko bene bigomba kumera sinzaye nka Claude nibyo kubyibuha kandi utinya kubyibuha utinya kubyibuha ubushaka kuba simoro size nyine ntabwo ubushaka kubyibuha cyane niyo mpamvu Imana igiye kuguhindura amateka ariko namara kugira umuryango uzanabyibuha mu gake amen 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 nyuma reka twigire ku bihangano byawe nowe reka tujye ku bihangano byawe tugenda twegereza n'umusozo w'ikiganiro cyacu ibihangano sora gospel cyane biragora ariko n'ubu ngo bagembora abategura ibitaramo bakagira ukuntu babona amafaranga w'ibihangano ukora bigenda bite kugira ngo ubikore sinavuga ngo mfite umutera nkunga cyangwa se mfite umuntu ukigikira Kristo ni ukigikira uko Imana imaye amahera rimwe na rimwe sora indirimbo cyashya nkumva maze guhugira indirimbo zigera muri 5 zifite video ariko sezo zonyine mfite indirimbo nyinshi cyane zitarakorerwa amajwi n'amashusho ariko Imana igenda inshoboza wikoreyemo akantera inkunga akabona ko ndi gukora ibintu byiza akantera inkunga akambwira ati uri gukora neza kuraje Imana izakugeza kure kuko nge nkunda umuntu utancine igihe ahubwo nkunda umuntu umbwira ngo komeza uzamuka umusozi uri hafi kurangiza yego okay hari bwihangano byabyo byatangira kukubyarira umusaruro ari kubikora bitinze cyangwa se bigoranye ariko none hari kuvuga ngo bice nkora bibyara umusaruro byari byatangira kubaho ntabwo birazamuka ngo bibyara umusaruro bigire kure aho numva nshaka ko nagera kuko mu gukorera Imana kwanjye ndumva nakambuka imbibi nkajya hanze nkambuka imbibi zihanwa n'u Rwanda nkajya kure mu mahanga hose hashoboka ku isi yose nkahazenguruka mvuga Kristo namamaze imbaraga ziwe gukomera kwe ubutwari bwe mvuga kugira neza kw'Imana cyane ku indirimbo ngiye nkora nkora indirimbo zijyanye no kuramya no guhimbaza Imana ubwo rero urumva ntabwo birazamuka ahubwo abantu badukurikiranye bajye bajyeho bakandeho kugira ngo ndusheho kwamamaza ubutumwa bwiza nyitirambereze ndayishyira aha ngaha baraza kujya bakoraho ntaribi urakoze cyane Imana iguhe umugisha yego
Yego. Na kindi kiri kuri ku mutima wabwira badukurikiye ubundi rero tugasoza ikiganiro. Ikindi kintu nababwira ni ukuguma gusenga bakizera Imana, ikindi kandi bakaga kwizera abantu bose babonye kuri televiziyo baza bavuga ngo Imana irabatumye, Imana irabatumye. Ntabwo abantu bose Imana ibatuma. Kuko hari abantu mesti bashinze botike zirabahombera. Baravuga ati reka tujye kuzishigira muri Yesu wenda bizarya. Urabona nk'umuntu uza gusebanya kuri televiziyo abashaka umushinga wa views cyangwa abashaka undi mushinga kugiraga abantu bamwihere yirire rero ntabwo botike zose ntangariza abadayimoni n'ababakoresha n'ababatuma ntabwo botike zose baza kuzishingira muri Kristo Yesu. Ese ubundi umuntu ntabwo yajya mu rusengero akavuga Imana ataje kuri social media, kuri social media kwirirwa avuga ngo ari abantu ngo Imana ngo yanumye ngo abantu ngo bimeze gutya ntabwo abantu bose ariho bibera. Iki nabwira abantu nuko bagomba kwizera Imana bakamenya ko tugeze mu bihe bya nyuma, bakamenya ko Kristo ubwami bwe bwegerejwe kandi bugiye kugaruka, bagahora biteguye. Ikindi nkabamenye nkababwira ngo musenge, musengeshe umwuka iteka. Ubundi umukozi w'Imana uramureba ukamumenya, n'utari umukozi w'Imana uramureba ukahita umumenya uwo ari we. Kuko niba umuntu ari umukozi w'Imana ntabwo y'umuntu ajenga amuvuge kuri televiziyo nawe ahita agenda ngo ajye kumusubiza handi ho kurwana no guterana amakofe. Ibyo ntabwo bicya biri mu Imana, ahubwo byabyajemo dayimoni. Bizera Imana rero, bakunde gusenga, bakunde kwizera amagambo y'Imana, basome Bibiliya cyane, bizera Uwiteka akashobora byose, azabagirira neza kandi azabatabara. Bizera Uwiteka bemera abantu yabemye ntibakabizere, kugira bizera Uwiteka ariko bemere abantu yaremye ntibajye bizera abantu yaremye. Abakozi b'Imana bose bapfuye niko nakubwiye, nyine bajye babemera ntibabizere, ariko bemere babizere gace, kuko na Bibiliya iravuga ngo wizere umwana w'umuntu. Umuntu ugukurikiye ntuzizere umuntu na gace, acyakora uzemere. Nakubwira ibyo wampanuriye nabyemeye, umva aribyo ibyo wampanuriye nabyemeye, nzabyizera byasohoye. Yego, byizere kandi burayo ushidikanyije nabwo nabwo Imana ibiza. Nabyemeye, sinashidikanyije, nabyemeye ariko sinabyizeye. Amen. Nzabyizera. Nzabyizera kimwe muri ibyo byasohoye. Niyo mpamvu ngiye kukubwira ngo kugira ngo wemere ko ndi umuhanuzi w'Imana nanjye, ngiye kugusengera vuba vuba cyane. Byihuse kimwe kibanza giturike ukibone, ushimire Imana uvuge ngo Mana ndagushimira kwakira ibihumbi birindwi bitarapfukamira Bayari. Yego. Kanye wongo ndi kubyemera. Kuko n'ubundi umuhanuzi yemerwe ibintu ngo yahanuye byasohoye. Ibyo bigiye kuba rero. Ugiye kubona ikimenyetso cy'ibyiza kandi abantu badukurikiranye. Ndabe ngo nimuhumure, izi ntare zasamye nk'izizabamira ariko ntago zizabafata. Nimukomere, hari ubutabazi Imana itanze ku buzima bwanyu, hari uburinzi, hari kugirirwa neza n'Imana. Reka nkubwire, iyo bakomerekeje n'igiye kubomora, mwarakomeretse muhura. Ariko uzi ko ari akantu bavuze koko, mwumva nibyo? Uzi impamvu abantu muri rusange bagiye bakomereka badukurikiranye babyumve neza? Impamvu bakomeretse ni uko bizeye abantu badakwiye kwizera. Bamwe bizeye abantu badakwiye kwizera, noneho bagendana n'abantu badakwiye kugendana nabo. Hari abantu batatu badashobora gutuma ugera ku gasongero k'umusozi wo gutabarwa. Uwa mbere bamwita Sanibaratu, wa kabiri ni Geshemu, ndetse na Tobiya. Aba bantu ntabwo batuma ugera ku Imana yavuganye nawe. Hari inshuti mbi Imana igiye kugutandukanya, igiye kugukuraho ikagutandukanya nazo, ugahura n'icyo Imana yavuganye nawe, ugasatira ubutunzi Imana yavuganye nawe kizaguha. We wizere Imana, urekane n'abantu, wizere Imana ko ishobora byose, izakurwanya kandi izagukiza kandi izakugira neza muri byose. Amen. Murakoze cyane. Nanjye ikiganiro reka ngisoze saba Uwiteka gusoza ibyo ngibyo yanyemereye. Amen. Ubundi rero nanjye bikagenda neza, ariko nanjye nzaba umuhanuzi. Imana iguhe umugisha kandi kurengere. Reka dusoze mbasengere, mbasabira umugisha w'Imana. Mbabwire ngo Imana ibahe umugisha kandi barwanyirire, ibagirire neza. Dushimira namwe mwemeye kwitanga mukaza kudusura ngo tuganire ijambo ry'Imana, cyangwa se muri iki kiganiro cyo guhugura, cyo kuninga no gushima no kugira ibyo dutesha agaciro. Kuko ntabwo ibintu byose bizemerwa muri iyi si, ariko ndabashimiye cyane kuba mwemeye uyu munsi wa none gufata umwanya wanyu mukaza kudusura ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana.
Mana mwizina rya Yesu Imana ikomeye Imana y'imbaraga Imana y'ubutware Imana ivuga bikaba ndetse yategeka bigakomera se umwami wacu Yesu Kristo ndasenze kubwiza televiziyo ngo uzagurira imbago kandi Imana kuko ushobora byose ibyo vuze byose hagati muri twuzabisohoreje gukiranuka kwawe kandi nyiringa Imana ikomeye ugende mu bantu bagiye tandukanye abantu bakurikirana zikamera za Baraka TV ubaho umugisha ubagirire neza abari mu Rwanda abari mu mahanga ubwoko bwo abantu bose se mu bwoko bwose cyangwa se mu bihugu byose aho bari ugende ubagire neza kandi ubatabaye le tala wibo lese kotashando winigre mwuka wero komeza be kurize kamera urakoze kuri Imana ishobora byose mu izina rya Yesu amen amen shalom shalom murakoze cyane abantu kurikiye